reka twongere tugusuhuze wo dukurikiye muri aka kanya tukwifuriza amahoro y'Imana. Nimba wishimye uririmbe niko ijambo ribivuga, ubabaye usenge ubibwira Imana hari icyo yakora. Aha turi ni mu murenge wa Mukura, abantu benshi bazi nko mu Kabuga. Tuhageze kubera impamvu itugezeho, batubwira ko hari inzoka idasanzwe iteye abantu mu buryo budasanzwe, hakaba haviriwemo kuba umwe yatakaza ubuzima, wagize ibyago byo gupfubirana n'icyo kiyoka. Niyo mpamvu tuhageze kugira ngo tugezeho dukurikirana amakuru, tumenye imvo y'imvano y'icyo kiyoka. Twegereye abaturage baho benshi badusobanurira byinshi ku by'icyo kiyoka. Reka duhere ku mwana wabibonye kuva bigitangira, turagenda dusangiza amagambo n'abandi. Karibu. Amazina yawe witwa nde? Nitwa Muhawenimana Jacqueline, umunyeshuri. Hanyuma ibibaye muri aka gace bitumye baduhamagara ngo tuze dukora inkuru, urabizi? Yego. Bigenze bite? Twavuye ku ishuri nyine saa 11, umubyeyi wacu nyine ajya ku muturanyi ngo basenge. Saa 11 za ryari? Za nimugoroba. Hanyuma twe dusigara mu rugo, hanyuma umwana umwe aza kuzamuka agiye kumureba, abona inzoka mu nzira. Aragenda arabimubwira ati hano hepfo mabonye inzoka, none ngize ubwoba bwo kuhamanuka. Aramubwira ati uce ku ruhande umanuka ugende ujye mu rugo ntuyegere. Aramanuka aza mu rugo, abibwira na papa wiwe ati hariya mpabonye inzoka. Aramubwira ati guma ahantu ntusubireyo. Hashize akanya umubyeyi aza barangije gusenga, aramanuka, arimo araza amanuka yiruka, ageze mu rugo ahita, nari nicaye muri salo njyenyine, ahita ambwira ngo Jacqueline, ngo ya nzoka ndayibonye iri hariya mu muhanda. Akimara kumbwira gutyo yahise aza yiruka, ahita asa nk'umpobereye nyine, ahita mfata, mbona imita mufata nyine, mbona ahise ahwera, atangira ajugunya amaguru nyine, mbona ahise asambagurika. Nuko byabaye. Yo pole mama, humura ihangane. Rebye inzoka nk'iyi mubona ari iki cyateye kugira ngo ikora amahano nk'ayo ngayo? Ni gatumwa? Inzoka ni intumwa ya Satani? Mama tuganirize. Urebye usanga ari intumwa yoherejwe. Hari abaje barayireba bakuru mu mwanya barimo babivuga. Uriya mukecuru mama ngwino, ngwino niwe nasanze. Igira hino rwose. Iki kiyoka ndakireba ndakitegereza. Hareba uriya murizo, nkareba n'uriya mutwe wayo, nkareba n'abene hahayo. Habona sinzoka isanzwe nkatwe dukunda kujya mu ishyamba kuhashaka nk'inkwi zo gucana, dukunda guhura na bene biriya tukabibona. Nabonye inzoka atari inzoka yo mu ishyamba, atari yo mu gisambu. Iyi nzoka ni nk'intungano yo mu nzu, nta murizo ifite, nta gahanga ifite, nta bene aho ifite. Urumva nyakwigendera araje bahuje amaso, asubiye mu nzu ahita ava mu mwuka. Bivuze ko ariwe bari bayitumye kuva ijoro ryose kugera mu gitondo. Inzoka ne bari bayitumye. Aha ubusanzwe hasanzwe havugwa amarozi? Ibyo kuhavugwa simbizi kuko ngiye ntuye hirya ku mashuri kuri Nyarusambu. Ariko ubundi iyi nzoka ni intumano, yajemo ikintu k'ikirozi. Ikirozi cyamwishe cyavuye muri iriya nzoka. Iryo tsinda ry'abanyamasengesho, iriya kiyoka ni igitungano cyo mu nzu. Iryo tsinda ry'abanyamasengesho ryabanje kuhanyura, baba babashije guhura n'ino nzoka? Bo bigumiyeyo, ikiyoka nacyo kiguma gitegereje. Niwe wamanutse atashye wenyine. Kuri ubu nyakwigendera mwamugejeje kwa muganga? Yahise ajyanwa kwa muganga. Bamujyana kwa muganga, imodoka yahise yamujyana. Hari undi wagira icyo atubwira, waba wabibonye mukuru cyangwa ugira icyo abivugaho, aze hano imbere ya kamera. Ngwino sha, duha ubuhamya. Byabaye uhari? Nubwo uri muto ariko ubasha kureba ugasobanukirwa, byagenze bite? Dore yamanutse, maze bundi uko Jacqueline yabivuze byabaye byo, ariko ikiyoka cyo nta muntu wigeze ugikubita. Ikiyoka cyari kiri hano, maze bundi hashize akanya haza n'abantu benshi, maze bundi ikiyoka kibona abantu mu nda y'ikiriya kiyoka, hari harimo ikintu kigenda kizamuka.
ko hari umuntu wambwiye ko iyi nzoka yaje izanye n'ipusi biherekeranyije byari biri gukina nyine ngo yaje ikina n'ipusi irahagarara irategereza nk'iyo bari batumye ariko umuntu ipusi yo yahise igenda ziri kwamenya ipusi yiciye yagarutse nyuma umuntu bamujyanye kwa muganga bamaze kutubwira ko yashizemo umwuka twe twagumye twicaye hariya hanyuma naje kureba mbona ipusi y'umukara iturutse muri ibi bice iraje ihagaze kuri icyo gipangu iri kumwe n'inzoka ariyo yonyine inzoka yo yari iri hano mu nzira ipusi ihagaze hano aho kuri icyo gipangu mpita mvuga ati mu izina rya Yesu mbonye ipusi noneho nyine ipusi ihita yirukanka ihita igenda ica aho ngaho ihita igenda iyo urebye ubwo batubwiye ngo ku manywa yari iri kumwe n'inzoka byiriranywe n'inzoka ngo byirira hari ipusi yo mu nzu hari n'inturo ubasha kubireba ukabimenya wabonaga ari inturo nabonaga ari ipusi yo mu rugo ziriya bahamata hari undi waba wabibonye mukuru umuntu mukuru wari uhari papa igira hino igira hino igira hino ntacyo igira hino tubwire bimeze bite nyine twebwe nari mperekeje abantu bari baje mu rugo birangije ducana mu muhanda basezerera hariya mu kabuga ndongera nzenguruka gutya turaza tuje tugeze aho ruguru aho ngaho umugore wa kabera arapfuye birangije duhita tumanuka twirukanka tuje dusanga inzoka yari iri aha ngaho hano bano bana bahagaze noneho akimara kuyitambuka nyine yagiye mu nzu ahita agwa mu nzu nyine agwa mu maboko y'uno mwana barangije abanyamasengesho baraza barasenga bahita bahamagara umuntu nyine ufite imodoka baramujyanye kwa muganga bamujyanye kwa muganga bakimara kumushyira mu modoka ya nzoka yizingamo 8 kati kacinara Yesu yizinzemo 8 birangije umuntu amujyanye mu modoka birangije arahamagara kuri telefone yewe wa muntu njyanye birarangiye akimara kuvuga ko birangiye ya nzoka yirambuye imaze kwirambura nayo ihita ipfa yipfushije nta muntu wayishe uyu muriro sanze batwitse uyu muriro bayitwitse none ubundi bakimara kuvuga ngo ararangije yirambuye irirambura neza nayo birapfuye katika ntawayishe ino nzoka nawe ntiyamuriye retse kuyitambuka nawe ntabwo yamuriye yayitarutse gusa ntabwo yigize imikora abaduhamagaye ariko iruhande rwayo rw'iyi nzoka akimara kuyirenga hari utuntu tw'amaraso iruhande rwayo ariko bakimara kuvuga ngo arapfuye ya maraso yahise abura katika ngayo nguko abasenga musenge birakomeye hari abatubwiye ko iyi nzoka ngo hari n'abandi baryamye bari kwa muganga harimo abitwa ba Gasago nyine abantu benshi twananiwe kwiyakira n'abana yigishaga bose bahahamutse n'ubu banza ngo imodoka ziri ku mashuri ziri gutwara abanyeshuri bahahamutse natwe twese twananiwe kwiyakira kuko uru ni urupfu rutunguranye kandi urabona ibingibi ni umudugudu w'akabuga urabona ko twajwemo ubu ibi byose rero n'abandi twese ni uko tugiye kujya dupfa reka dushimire abaturage baha bahise bafata iya mbere mu kugeza umurwayi kwa muganga uje gutanga amakuru ni uwuhe murakoze kuduha amakuru ari he ngwino papa ngwino rwose umugabo wanjye twaye turi kumwe twese igira hino ntacyo turagushuhuje kandi tunabihanganisha murakoze yewe nitwa Wihanganye Faustin uyu mama witabye Imana ni wa murumuna wanjye wo kwa data wacu kubyakira byatunaniye ariko tugomba kuba muri ubwo buzima tuzi ko turi ku isi tuzanayivaho
ubwe ku giti cye yavuye ku kazi nk'uko abandi bava ku kazi. Uvuye ku kazi uratashye. iyo ari umurezi Muri uko babitubwiye. ajya kuganira na bagenzi be bajya gusenga. Avuye gusenga. Urabona uvuye gusenga nyine uratashye iwawe. Kuva hariya kugera nta kilometero kimwe. nta kilometero. Yatambutse iki ki. Ariko ubwe yageze mu muryango aravuga ati Jacqueline ni umwana yareze. Icyo tumukundira tutazamwibagirirwaho. Yareraga nubwo yareraga abacu ba rusange, ariko abana bose b'imfubyi yabitagaho. Abana bose badafite kivugira yabitagaho. Yabwiye ngo Jacques ngo yanzoka nanjye ndayibonye. Ni iryo ryonyine yasozerejeho. Jacques ngo ahita amufata. Jacques ngo yamubwiye ngo se yazanye mu mirindi nyine mu nda ngo ko ugiye kudusenyera inzu. Noneho ahita avuga ati Jacques yanzoka nanjye ndayibonye. Ahita amugwa mu maboko gutyo. Nta rindi jambo yarengeje. Ubu rero twebwe mudufashe kwiyakira. mukomeze mwihangane. Twabuze icyo twarenza. Gusa turi mu isi tuzi ko tuzayivamo. Ahubwo nagira inama abantu bagenzi banjye. Tube mu isi tuzi ko tuzayivamo. Yego. Tube mu isi tuzi ko tuzayivamo. Isi si yacu. Mwita ngo amarozi n'ibiki byose sinamenye uko nge nabivuga. Ariko Uwiteka amwakire mu bantu. ngayo nguko reka twifurize nyakwigendera kuruhukira mu mahoro, ariko tunabwira abantu nimba ukora ibibi umenye ko nawe uziturwa ibibi. Inkota wicisha abandi nawe niyo uzicishwa. Turabashimiye ku makuru muduhaye kandi tunabihanganisha.